murakoze. Amazina yanjye ni Kwizera Jean Baptiste. Navukiye aho bita Rwinkwavu, abantu benshi barahazi, mu karere ka Kayonza, mu murenge wa Rwinkwavu, mu kagari ka Mbarara, mu mudugudu wa Mutembo. Muri makeya uko byangendekeye, navutse mu muryango w'abana 11, ari ngiye gucura, ari ngiye umwana wa 11, ariko ibyabaye byahitanye abavandimwe banjye bose n'ababyeyi, sigara njyenyine. Uburyo nasigayemo rero si uko nari nzi kwiruka, si uko nari nzi ubwenge, ahubwo ni umugambi w'Imana wari uri ku buzima bwanjye, kuko ndatekereza ko bakimara kubata muri urwo rwobo rwari ruri ku mugezi wa Kadiridimba. Umugezi wa Kadiridimba abantu benshi barakomeje kuwumva muri bino bintu bibi byabaye. Hari icyobo cyari gicukuye hafi aho ngaho ngo bashaka kororamo amafi. Icyo cyobo nicyo barunzemo umuryango wanjye, ntabwo babataye mu mazi bose. Bamwe ndumva bari muri icyo cyobo, abandi babata muri ayo mazi. Ariko uko inkotanyi zaje, ntabwo nirukanse, nari mfite amezi 6 nari uruhinja. Inkotanyi zaje zibaririza ati katurebe ko hano hafi n'ahandi nera hamwe ziri. Zumvishije rero ayo magambo, ziba zirikanze ziriruka. Mu kwirukanka nuko nguko narokotse, zanaye muri urwo rwobo. Ariko hafi aho ngaho hari umukecuru wari urimo kubagara amasaka. Aba babwiye yuko hari akana batayemo nyuma, nuko zankuyemo. Rendo musubije inyuma gatoya, watubwiye ko uvukamo abana bangahe? Hari 11. Muri abo 11 n'ababyeyi na papa na mama wawe bose barashize. Wari wowe urokoka? Yego. Urumva nari umwana w'amezi 6, nanjye kurokoka kwanjye ntabwo navuga ngo narirutse cyangwa ngo narishe. Ni Imana, ni umugambi w'Imana uri ku buzima bw'umuntu. Kuko Imana yavuze ngo ubaho. Iyo yavuze ngo urapfa. Aho umenyeye ubwenge, kuko muri jenoside nabyumvisha wari muto cyane, aho umenyeye ubwenge, bakubwiye ko byagenze gute? Bambwiye yuko urumva aho menyeye ubwenge, bambwiye ukuntu situation yose yatangiye. Bambwira ukuntu bimeze, ukuntu bankuye muri we mirambo ndako gahinja k'amezi 6, ukuntu umusaza wo muri famille yitwa Munyabarama Sipiriyani yahise amungisha, atahamagara mukuru we wari utuye ku Kibuye i Karongi mu Ngororero. Agahita aza kuntwara yihuse cyane, akaba ariho njya gukurira. Rero nubwo ubuzima nakuriyemo bwa strabo ndende ewana. Nakuriye ahantu bita mu Ngororero, mu karere ka Ngororero, mu murenge wa Ndaro, mu kagari ka Bidyoge, mu mudugudu wa Gasafi. Ubu aho ugere ahangaha mu myaka 32 ishize, hari ikintu kijya kikwibutsa ababyeyi bawe, abavandimwe? Zari amafoto yabo ugira? Agafoto ndagafite k'abakuru banjye na Kameri na Viya, ari babiri bonyine ndagafite. Njya nkareba nyine nkabibuka. Ariko bwira abantu ku nzira y'umusaraba y'ubuzima bwo gukura nta babyeyi, ukuriye abandi bantu kandi waravukanye n'abavandimwe bangana uko nguko, n'ubuzima wabayemo bumeze gute? N'ubuzima bukakaye. Urumva aho ngaho naho nagiye gukurira, nibyo nababwiraga kare. Aho nagiye gukurira, uwo musaza nawe yajyaga yinywera agacupa, kunywera agacupa akanoteza, akambwira nabi, akanuka, akamfata nabi nyine. Ariko umugore we akamfata neza. Umusaza yamara kunuka, umugore we akanyegera akamubwira ati humura mwana wanjye, uri mu bana nabyaye. Biriya byose yirirwa yivugisha ngo uri igitutsi, ibyo nta kintu biba bimbwiye. We mwana wanjye uzakura kandi uzaba umugabo, humura. Mwapfanaga iki n'iyo famille wakuriyemo? Uwo musaza yari afite imwe na mama. Wamumurizaga yari umugore we. We nacishe gukina filime. Ngiye n'ubundi muri secondaire nakuze nyina théâtre cyane. Filime rero nzisangamo nyina ahantu bita kwa Mamazuru. Mututsi arampamagara, araza andema mu cyondi cy'uyu munsi. Mututsi niwe wandemye, niwe nanyise Dende. Ubwo rero byaramfashije kuko bituma mpura n'abantu batandukanye, tugasabana, tukaba inshuti magara, tugasangira, tukaba abavandimwe. Ubu ngubu mfite abavandimwe kandi benshi cyane. Bita yuburamo na football. Gufana APR byambereye umusingi ukomeye cyane, kuba
nitwa icyo ndi cy'ubu ngubu ukuntu nisanze muri filime no muri APR Football Club kwa ngo umuntu buriya niwe wiha intego y'ubuzima bwe. Uri umuntu yavuze ati nzaba umugabo aba umugabo niyo umuntu ashatse kwibimbwa we yibesha imbwa. Njyewe narifashe ndavuga muri ubu buzima ntago nshobora kubaho meranwa n'agahinda kandi nzi ko ibyishimo bibaho. N'ubundi ndi umwana na mutoya akaradiyo kanje ka ekuteri hari uturadiyo tujyamo amabuye twaguraga icyabiri kera aho karadiyo naragahoranaga cyane nagahoranaga muri ekuteri numva APR kera cyane aba Jimmy Gatete batsinda ibitego bagira gute. Ako karadiyo rero nagahoranaga APR nyine nakuze nyikunda cyane no mu mutima umwumva nta yindi kipe imbaho mu gihe kinyana urugero Rayon Sport yatsindaga APR iryo joro naraga ndira bukarinda buke. Noneho nza kwisanga nagiye mu bya sinema nyarwanda muri filime. Urumva ukuntu muri society ubundi hari ibintu abantu batazi uko ugenda uhura n'abantu kenshi niko ugenda ubona inshuti zitandukanye. Ubu kuri telefone yanjye ngiye mfite nta mubyeyi ngira na mukuru wanjye na mumuna wanjye ariko ngiye mfite abavandimwe kuri telefone. Umuntu mba naranditseho umuvandimwe, umuntu mba naranditseho papa, umuntu mba naranditseho mama. Uri kumva iyo winjiye muri society ngaho niho ugenda umenya n'inshuti zitandukanye zimwe zazi kurushije ubushobozi zindi mwa muri mu rwego rumwe zindi ariko mukagenda mugahuza ku rwego ushobora kwisanga wabaye umuntu sinzi ukuntu nabivuga wabaye umwe muri bo mwabaye inshuti ku buryo niba ndi hano nkavana Kibaya bimeze bite nk'uko Kibaya maze iminsi abamagara ati wihangane icyo gihe mutekereza ko nari njyenyine nk'uko Arsene yamamagara akambwira ati ese Dendo bimeze bite nizere ko umeze neza nk'uko uyu mukobwa yaramamagaye uyu nawe twariganye nawe ni mwene wacu nawe Letitia nawe twariganye aho biti Kavumu umwari ukomagara mu kanya naye muri ibi biha batorohewe niyo mpamvu abahamagara abasaza bakabwira ati bumeze mute ntaribi gutyo nyine kugira ngo nawe akomere kuvuga ngo muri iki gihe cyo kwibuka ni ibihe utambukamo gute nta mubyeyi nta muvandimwe ni ibihe biba bikumereye gute? Ni ibihe biba bigoye ataza kumva ngo umuntu ngaba yikomeje ariko ngo ugire ngo ni 100% urikomeza ariko hari igihe yiteze amatwi radio kumva ibintu ukuntu byagiye bigenda nawe ugahita uhuza ubuzima bwawe ukuntu bimeze. Hari igihe wireta uruva nawe agahinda kaguhitanye kakakwica cyane ariko ukihagararaho nyine ukihangana nk'umuntu w'umugabo kuko urumva ndamutse ngiye hanze cyangwa nkajya mu gipanga abantu tubana ntago nzi ibyo ari byo ugasanga bari kumbona ndi kurira mba ndi kwiteza abantu rero haba harimo bamwe muri babandi ugasanga barishimye ati nubwo yarokotse ariko nawe agahinda karamweguye. Ubwo rero niyo nababara ndiyeranje nkaba nababarira ahantu hangiye nyine ariko ku buryo nta muntu wanshishamo ijisho. Urugendo rwo kurokoka jenoside uri umwe uri Nyakamwe ugakurira mu gasozi waje kuva i Karongi ute wisanga i Kigali ute? Uwo mushiki wanjye wo kwa mama wacu nakubwiye wabaga mu Gitega niwe wamamagaye nyirangiza primaire arambwira ati hari ikintu natekereje ko farije zakwishyurira ukabuziga segonderi uzayiga muri ibyo byaro bimeze gutyo. Ndavuga ni ngira inama arambwira ati ngwino mwereke uko bigenza. Nibwo nahise nzi Kigali rero niba mubwira ngo imyaka myinshi nyuma zi Kigali kuva icyo gihe narangiza primaire ndumva muri 2007 aribwo naje 2007 nubwo ngubwo naje nangira nyine yatangira kumbwira ati wakiga ku iki kigo nawe wamitima aho mu Ruhango mu ndangaburezi abariho njya kwiga mitafatiraho nyine no Karongi sinasubira ariko nkajya mvugisha wa mukecuru n'ubu turavugana saa ku isaha iyo bagize akantu kahaba ndatega nkajya kumusura nyine namufashe nk'umubyeyi nanjye amfata nk'umwana. Umubyeyi aka kanya uracyari umusore ufite umuryango bimeze bite? Ndi umusore. Uri umusore imyaka 32 ntacyo uribwira 33 dusubiye inyuma gatoya ubona ari iki cyagiye gifasha
cyomora ibikomere abacitse ku ibintu myaka kugira tugera mu myaka 32 ubona ari iki icyo cyagiye kidufasha n'ubuyobozi leta iriho y'u Rwanda hari ukuntu yatwitayeho cyane iravuga ati abantu n'imfubyi ariko natwe reka dushyire mu kuboko kwacu kandi gukomeye buriya hari abantu nk'ubu ngubu hari pini ngewe ngira nemerewe kujya kwivuza nta mafaranga nanze hari umuresikape wese we arabyumva warabizi ko iyo pini tuyigira haba ku ishuri dukoresha iyo pini haba kwa muganga dukoresha iyo pini urumva kandi akenshi na kenshi leta ikunda kutwitaho cyane ikatuganiriza ikumva ibibazo twaba dufite hafi aho ngaho ku buryo nyine tutagera ahantu twiheba cyane leta igihari leta iradufasha cyane kugira ngo two kwibuka ibyo bintu bibi iyo wumvishe umuntu wicara akihandagaza akavuga igihugu nabi uwo muntu mufata uti uwo muntu mba numva ndamutse mwegereye nanjye natamumerera neza kuko uwo muntu ntago ari umwana mwiza kuko iki gihugu birenze ubundi tuvuze igihugu na wenda n'umukongomani cyangwa n'umurundi yakumva ngo ni igihugu bagashyiramo bihwanye ngo birahwanye ariko u Rwanda rutandukanye n'ibindi bihugu ntago ku isi ya rurema nshobora kwiyumvisha ko hari igihugu kimeze nk'u Rwanda kuko u Rwanda niyo waba uri hehe ruraperereza amakuru yawe rukamenya niba umeze neza rukamenya se abaye hate ese gutya na gutya na gutya umuntu wavuga igihugu nabi ngemba numva ahubwo ari we mwanzi wanjye kurenza n'ibindi byose abakuzi mu bintu by'imikino cyane cyane by'umwihariko nk'umukunzi wa APR FC wakadasohoka ubona ari iki football yafashije mu bumwe n'ubwiyunge nyuma ya football rero nicyo kintu cya mbere mu buzima nabonye gishobora kuba cyakomora ibikomere by'umuntu no kuvuga ngo mbere ya jenoside na mbere nyine icyunamo kitaraba mu yindi minsi football niyo mba nibereyemo umunsi ku wundi mba nishimye kumva APR iranshimisha niyo yatsinzwe nk'ababara mbabara gakeya bitandukanye no kubyegereza umutima cyane noneho kubera ko football ituma umenyana n'abantu benshi b'ingeri nyinshi bazima mukaba inshuti magara mukaba abavandimwe ku buryo udashobora kubona umunsi n'umwe wo kwigunga uyu munsi kwa mbere kibaye arahamagara turi he ati ndahana ati ngwino dusangire ejo Risena akahamagara ati se dende uri he ati ndahana tereka nze nkurebe twiganirire ejo uriya mureyo witwa Emile wo ku Gisozi uriya watumye bahamagara Kwizera Gishweka asakuza ngo bazabyirebere bazagende batarahamagaye Kwizera akamamagara ati uri he kandi bose mwamenyanye kandi bose twamenyaniye ku kibuga muri football ubwo football ahubwo nge nicyo kintu cya mbere nabonye football nayo nge mbere narajya mu bintu bya football mu cyunamo ikirimo cyajya kurangira umutima wenda kumvamo kubera kwirirwa ndira nkarara ndira nikingiranye kwirirwa ndira nkarara ndira ariko aho nagere muri football nkirwa nishimye nisekera ndabyibuha umuntu mbonye aravuga ati cya kibosi ni icyaye twaririmbanye nanutse je bakibaho twabanye mfite ibiro 60 55 gutyo ariko aho nijandikiye muri football siporo ni ingenzi mbonera no gushimira ministre wa siporo ndetse na Serwafa nandi makipe yatekereje kuzana football mu Rwanda nicyo kintu cya mbere mu buzima kitwomora umutima nubona umuntu yababaye kwera ikipe ura muntu uzamwubahe kakanya waguha iminota 5 imbere ya Perezida wa Repubulika iminota 5 itari burenge muri niki wamubwira Perezida rero buriya muri minota 5 bashaka kunkura imbere ye nta kintu ndavuga kuko ndamutse mubonye gutya tugahagararana nkatekereza ubukuntu ndi guhumeka umwuka w'abazima bitewe nuko ari we wabigizemo uruhare nshobora kumuhobera nka mama
ntabwo biba byoroshye. ihangane bibaho niko ubuzima bumeze cyambere nuko Komeza kwihangana bro. Reka dusoza nk'umuntu w'umunyamahanga ati perezida wanyu ni muntu ki, umusobanurira mu yahe magambo? namubwira ko perezida atari umuntu. navuga ko perezida ari amudefinisa gute se? navuga ko ari umubyeyi ukomeye. urumva umuntu ufata icyemezo mu bantu ibihumbi bingana kuriya byose, akaba ati mfashe icyemezo ngengeye kurwana n'aba banzi paka mbanesheje ngire ubuzima bwa bamwe na bamwe nabara. mu bantu bose bari bari kumwe umuntu akaba uzana icyo gitekerezo, abandi nabo bagahita babyumva bakamufasha. uwo muntu ngiye sinjyana na mudefinisa mu bantu, nekereza ko ahubwo ari Imana yari imwohereje, ari nk'umumarayika Imana yari yohereje kuza gutabara u Rwanda. na mudefinisa ko ari umuntu urenze abandi bantu bose baba barabayeho ngiye n'abanzi muri ino si. Dendo Karame, ikibazo wakugira minisitiri w'urubyiruko n'iki wakwihutira gukora? cyo nakihutira gukora urubyiruko kubona urubyiruko nabanza nkarubwira ikintu kimwe, nkarubwira yuko kubera ko urubyiruko ni imbaraga z'igihugu, kandi buri ibintu urubyiruko rwakunze nibyo bigira imbaraga. narubwira yuko rugomba kwirinda umuntu uzana amacakubiri hagati muri rwo, ababwira ngo aba ni bamwe, ngo aba ni abandi, ngo aba ni abandi. icya kabiri nababwira urubyiruko buriya ubukene nubwo butera ibintu byose, rukigira rugashakisha imirimo rugakora. kuko ntago wabwira umuntu uri mbere mu kazi ngo naze mujye mu bintu by'ubucucu ngo abyemere, ariko umuntu w'umukene umubwira ati ngo nkuhe miliyoni mujye kunyicira cya Dendo hari ahirya, yashobora kubyemera. ari nayo mpamvu buriya mbonye ubushobozi ngende cya gatatu ndi minisitiri najya nsura bano bantu bari muri gereza mu bihe nk'ibi, kuko nigeze kujyayo ndabizi. mu bihe nk'ibi byo mu cyunamo najya njyayo nkabasura nkabaganiriza, kuko mbona batajya baganirizwa mu bihe nk'ibi ngibi, baba bafashe nk'ibisanzwe kandi ntago ari sawa. wagenera abantu bari mu bihe nk'ibyo urimo, ndetse n'inama ku rubyiruko bakwiye kwitwara muri bino bihe turimo? Nama nabagira bakomeze bakomere. rubyiruko, banyarwandakazi, dufatane urunana, dufatanye n'umubyeyi wacu perezida, twubaka igihugu cyacu kuko ni icyacu, nta umuntu tugisiganira nk'uko perezida ajya abivuga. kandi bakomeze bihangane, bakagiye bita ku byahise, ahubwo bite ku biri imbere, kuko gukomera bwo twamaze gukomera, kandi bizaza ibyiza biri imbere, kuko turashyigikiwe. perezida wacu ni umubyeyi wacu, aradukunda, aratwubaha, ntacyo atadukoreye kugira ngo tube abagabo. turabizi neza ko bizagenda neza. mbona no kubwira urubyiruko dufatane urunana, kuvuga ngo inkoni imwe kuyivuna biroroshye, ariko umutwaro w'inkoni ntabwo wawushyira ku ivi ngo uwuvune. rero dufatanye urunana, tukubaka igihugu cyacu, twakigeza ku byo twifuza, kandi tukagera ku byatunezeza, kandi tukishima, tukazatera imbere, tukaba papa, tukusa ikivi abavandimwe ndetse n'ababyeyi batushishe, kuko hari impamvu Imana yadusigaje, ko ari ukugira ngo tugire umumaro mu gihe gisa nk'iki ngiki. Ngushimire cyane Dendo, urakoze cyane kubw'umwanya duha, ukomeze kwihangana. Urakoze cyane.